Usibye amashyari y'Abanyarwanda. Mama wa Pampe yahuye na wa muhungu wiwe. Bamwita Kaboyi. Eh? Ni umwana wo kuruhuha. Aha turi ni he, mama wa Pampe? Kuruhuha. Umusore wa Mu kahe karere? Ndi kubaza mama wa Pampe. Karere ka Ruhuha. Karere ka Ruhuha. Turi mu Ruhuha. Muri Ruhuha. Mu Ruhuha. Ka Bugesera. Yabaye ngababwira. Watwaje twese umwana. Ninde waje gusweza, mama wa Pampe? Umujama bita Souvenir aje gusweza umwana hano ku Ruhuha. Ako mama wa Pampe, ni gute wamuha icyizere abasore b'i Kigali, ko ariyo muntu buri munsi Ariko ngo abaye marraine. Nabaye marraine, urabona byahongiye kureba umuntu mwari umugabo. Ikibazo wataye umurenge. Ubwo bagiye bagasanga barasize abana mu rugo benshi, barabakatira. Oya. Ubwo rero usanga uwo bakatira uhita Ngahita mwifatira neza. Sibyo byanzanye. Oya se. Ntabwo turi tunasezerana uwo Ubu mwanya. urinze ubona umugabo nawe muri uriya murenge we wamufatirana? Ntabwo mufatirana, araba yankunze. Ubwo ni ukuvuga ngo Urukundo mama rukundo wa Pampe rukundo. yaje gutega umureko w'umuntu uri bugire gute? Bari buhakanire. Uwo bari bakanira cyangwa agasanga. Bari bubwire ngo urasubiramo, sisubiramo. Niba ndi gushaka. Uhita ujya kwisubiriramo. Urasubiramo, sisubiramo, abo nibo ndi gusaba. Ndiya gusubiramo, urajya kwisubiriramo. Yerajya kubisubiramo ibyo banga. Oya. Ibibananira. Mama Pampe, iyo bagiye kurahira bazamura akahe kaboko? Urabona nsa nuko ngaho. Nyine bazamura akahe? Ak'iburyo. Akahe? Wa mugani ni akahe nawe nakonze. Batangiye kumpamagara. Urungaza akarushaka mu murenge. Mugabo utari ku murenge mu bitunganye. Mbese kiro bazamura akahe wowe? Ak'iburyo, ak'ibumoso gafashe idarapo. Eh. Mwese abantu ariko ntabwo bari basimbizi kandi bagenda kubeshya. Bazamura ak'iburyo, eh, zuba munyamuna bazamura akangaka. Uzamura akandi gafashe akamoso idarapo, akazi ko ari byo njya mbibona. Uretse ndebe. Dore ni uko. Bazamura kandi. Ese ko uzamuye abiri wowe, dore sawa sawa ngo dore. Oya, ukundi kuba gufashe idarapo nyine gutya, Ugiye ukundi gusenga. kugeza Mama Pampe bazamura akahe? Njye naraswezeranye, ndabizi. Yego. Bazamura akahe? Eh, bazamura akahe? Akahe? Ni uguhagarara amaguru atabusha. Eh, nese ni mu gisirikare ugiye utese. Imbere y'ibendera ryose ari mu gisirikare bayida. Yego. Ay, gugu. Tuzahagarara. Akubisemo nakongereza. Urumva? Eh. Imbere y'ibendera hose hari igisirikare. Yego. Urumva wa musore? Ngo bayida. Ngo bayida. Kawe wakiwajya ngo bayida we. Urabanza ukigira gutya. Eh. Naraba barakwereka ngo ubanze usome ibi ngibi, baba bafite ubwoba ko twari impamvu benshi banabihakana. Eh. Akaboko urabanza ukayashyushya gutya, ukumva kihuta cyane. Ufatisha akaboko ubonye. Eh. Ukagenda. Ngo ndahiriye igihugu cy'u Rwanda. Urahiye Ese igihugu. ugiye kuyobora cyangwa ugiye kurahira? Ndimo ndavuga ibyo Yabaye mvuga. Ni ukurahira ko ugiye gushengezwa. Yego. Ubona ubundi ngo gutandukana ni imyaka 5, imyaka 5, umubyeyi 5 gutandukana, abana muzaba mubagabana. Urumva? Buri mwaka Ubundi ngo bajyaga basezerana ngo bakavuga ngo nabonye inka eshatu, azatwara imwe n'igice nawe imwe n'igice. Mama Pampe buri mwaka wari umwana. Eh, ni ukubagabana. Mama Pampe warasezeranye? Yewe se ni narasezeranye, namenye akaboko nzaba. Aravuze ko ugiye kwiba umugabo. Eh, ngara katwereke. Isa si impeta bayida. Turebe. Reba, ari urutoki Buno rwenda nzomingire kuvamo. imwe. Ndi kuyibona. Oya, niyo iyi niyo wakira. Urutoki Ubundi se rudacika. ijya Urutoki ivamo? rwenda kuvamo. Yewe gaye, kuva yambara ntiravamo. Dore impeta nambaye ifite imyaka 16. Nizo bazayikuye urutoki batazarukaba. Reba, no mu rutoki irimo. Eh? Urumva? Hayi. Uri kubibona bayida? Se waza gushimira iyi ngiyi. Ese kiro sigaye witwa bayida? Nanjye ngo byanyemeye. Siko yaje gusezerana akaba yateye umugore mu rukiko, ubu wamwita iki? Nanjye gufata. Nanjye kubanza gufata kugira ngo ijwi rizamuke. Ka esanse. Ari kwitwa bayida we kano Asize kanya. umugore mu rukiko. Nanjye gufata ka esanse. Abikora gakonje cyane. Ari kunywa esanse. Gakonje muco. Sawa. Wageze ko n'umugabo perezida w'urukiko atamubura. Ase wa mugane, nk'ubu uje ku murenge ugaca uza kwinywera akantu bakakubura, bigenda gute? Perezida w'urukiko. Baragutegereza, bakagutegereza. Nushaka iyo kujya bakubonye kugenda ubanza wicare. baguca 200,000. Iyo bigenze bite? Iyo wakerewe. Genda ubanze wicare. Nk'ubu bakubuze baguca amafaranga. Baguca amafaranga. Iki se nyakuri zari izawe? Agotemere kama. Wagotameye ukagenda, cyangwa byose urayafite. Urayafite. Wazanye izo nyama kirasa ko ari gukererwa sheri. Mbese urayafite bayida? Mwanguriza turagenda duterera. Njye ntabwo muguriza, ntabwo ari njye nakugeza ikirungo. Ushushe n'uturayi. Njyewe nshyiraho urusenda rwinshi. Ariko wakura urusenda rwinshi. Ya mugore ko yagurishije. Rumuhe Murune mama. dutayemo ntuze bazizane ziriya zingano muze gupozinga byibuze turiye ziriya nyama tuguriye tu wapozinze tuzirye mu ntuze babone ko uru rukiko twajemo. Izo nyama zizanye rimwe. Turazicuruza. Zikora za kipe. Ubwo Murune nawe arwerereye Kandi inyama. wazirangura ukazijyana ku murenge, izi nyama imwe twayigurisha 200. 200 ariko Araho yadumva. Yateye tuzicuza mu modoka. Ureba uko bwarangiye. Tuvuga hano dufitemo uburiro mu modoka, ubushati n'ibintu ugenda urira hariya mu modoka utuzoga. Sawa, sasa iyi. Waje kuko ntibagiye Wanjye nshaka abakiriya kuko bagiye manza ahantu gutwara. nzi aho amaseta aho abakiriya baba bari. Umuseriveri mama wa pape ni umuseriveri uza kuhasereva inyama. Yewe se, ndabanza njye, ariko ndabaye izisigaye. Ndabaye izisigaye. Zaba zisigaye bayida. Njye nahaze. Barazizanye zana. Bya biriya bakubwiye biriya. Urusenda ruri hehe? Murundi aratugabanya. Ngeretse izanjye zidafite Ubu urusenda. tuvugana ahangaha ni ku Ruhuha. Uyu mwana akora ku muntu urusenda imbere ya mugabo. Ibyo byiza wa mugabo nujya kwihagarika urabigenza.